Ariko se harya mwafuze ya myenda yawe? Ninde se wabonye umwanya wo gufura? Cyangwa ntimwanavomye? Nimba amazi arimo. Amazi ngira ngo yari arimo, ariko Yari arimo hehe? Nabonye akazi kari. Ese mbasetse muzi n'amakuru? Erega ubu ngo yashogomanze, ngo yagiye kuzana nyina, aza kumuzana ahangaha. Ahubwo mama. Amukuye iwe iyo atuye, ngo aje kumutereka hano. Ahubwo muri iyi Nari minsi. nabibabwiye. None se agiye kumuzana hano, nimba ari nyogokuru, nyogokuru ntabwo agiriwe. Byanyobeye nanjye nkubaza. Ahubwo garafu, petit frère, njye maze iminsi numva nyine nzaka uruhushya mama, nkajya kwisurira umukecuru, kuko umukecuru ndamukunda. Iyo kamara yicara zitaze ahantu. None abitaye ajya he? Ajya kunesha umutwe ahangaha mu rugo rwanjye? Ariko buriya njyewe umukecuru Ndakubwiye ngo njyewe se. Ahubwo njyewe ndajya no kumuyambira. Erega uramwishimiye, ndabona wagira ngo ni Imana yavuye mu ijuru. None se mwebwe ntabwo mwishimiye grand frère? Ntabwo agiriwe se? Mwese akiri Aho se yagiye, reka tukamusurira iyo ari. Ariko se wa Aje kumutereka aho. Se iyi nzu ko ifite ibyumba bingahe? Iyo ataye yose Ubu ni ntoya. Ntituryama. Ariko se mama, ubu mwangira icyo? Tanga ibi, kare kare kare. Njyewe umukecuru ndamwikunda. Ndagiye, muzamukunde mwenyine, hoshi ntabwo agira Ariko urugo se rwose. petit frère, nawe najyaga nizera koko. Kananjyana. Dore arakinze, agiye mu cyumba mama. Mama, ngwino tugende, wowe ukomeza kurwarira hariya muri kiriya giturage. Kugira ngo Utazanahagwa buriya. Kugira ngo buriya hari icyo byari binantwaye. Ntabwo byaba ari byo. Mwana wanjye. Ukomeza kurwara mu giturage, utazanakigwamo wenyine. Mwana wanjye. Mama, kuba mu rugo ndagukunda. rw'umukara. Tugende, tujye mu rugo, nzajya nkurwarizayo nk'umubyeyi wanjye, nzajya nkurwarizayo. Ntabwo rero twinjire mu nzu tugende. Aha, ese urapfa kwinjira ukanakoma mwana wanjye? Muraho neza. Mukecuru wanjye. Ngwino twinjire mu nzu, twinjire mu nzu mama, twinjire mu nzu. Umuntu asuhuza ngo umenye niba Reka. bahari cyangwa Barahari, barahari. Ngwino, ngwino mama, ngwino, twageze mu nzu. Aha. Icara ahangaha, icara kuri aka gatebe ngaho, hino umugongo urahagera se? Humura, humura, ntacyo uba, humura, ntacyo. Wageze ku muhungu wawe, wageze ku muhungu wawe, ntacyo baza, ntacyo. Dore reka mbeshyize n'utuntu twawe ahangaha. Mwana wanjye se. Kambe mbishyize hano mu cyumba, kambe mbishyize ahangaha tuno tuntu twawe, kano gakapu kawe. Batwica ahangaha. Umva mama gise. Karame. Ngwino hano, twabonye umubyeyi wacu yaje kudusura. Ese mwahageze? Twahageze. Yewe yewe yewe, mama. Be mama gese. Muraho neza? Uraho neza mama. Muraho. Gese. Muraho cyane. Muraho, muraho. Muraho neza. Muraho mwana wawe. Karibu, karibu. Chérie, muraho neza? Muraho. Ni amahoro? Yewe, umubonye umugezi n'amahoro. Turahageze, karibu ngaho, uba wicaye ahangaha. Yego. Tubaye tuganire. Mama, ubaye uteye, wararembye. Nararembye. Yarambwiye. Yararembye rwose, yarakomeye, yaragiye no kuzagwa mu nzu. Kugira ngo ni Ahubwo ni uko ahubwo ngo reka nze muzane. Muze musuhuze umukecuru wanyu. Nta mu mama. Nimuze. Turabitabye mama. Dore nyogokuru wanyu. Dusuhuze pa. Ba gese. Muraho neza mwana wanjye nze. Uraho neza gese. Yego tante nkunda. Uraho, uraho. Muraho mukecuru. Muraho neza mwana wanjye. Muraho Ni amahoro. mukecuru. Yego, muraho. Mushyike ahangaha. Muraho. Mushyike ahangaha. Si uyu mwana. Muraho neza. Mukecuru yanzaniye iki? Hmm? Mwana yanjye. Utu tuntu ni tanzaniye. Ahangaha harimo Harimo umuneke. Harimo umuneke w'iwawe. Mana ya mama. Ubundi turaho da. Ntabwo. Tegereje agahinduka. Hari musaza, ariko umuhungu wawe yari yambwiye ko aje kukureba. Ntegereza na gisere wajyaga nyaruka kaza. Umuhungu wawe yari yambwiye ko aza kukureba, ntari. Kibaye, nta kibaye, bageze ku Ntegereje muhungu wawe. gisere niwe wajyaga asimbuka akaza kundeba mama. Reka reka, nategereje agahinguka ndaheba. Yaba yarabyaye. Yarabyaye mwana we. Yarabyaye. N'amata arimo. N'amata arimo. Amata se. Ntabwo irakamwa, yari hafi. Bazayaza, uzagenda uyaza. Nkumbuye ikivuguto. Rero ko waje utayazanye, uzi ko i Kigali haba amata. Kigali ariko Hari inka zigira. Turayanywa buri munsi. Niyo kibyara Umva mama, chéri, niyo turayanywa buri kibyara, munsi. Oya, aba yazanye n'utwo abasha kunywa, hano se ko nta Oya, nka kubera ko zihaba. yari arwaye. Niyo watuma uyu mwana yagenda Twanze kwirirwa tuzana Akayazana amata. Akayazana mu rugo Kandi umva Mu rugo nkubwire. hehe? Umva nkubwire. Iwanjye bayamuha. Akagomba gufata itike iyo ngiyo. Ii. None se Ariko nawe nakwigira wari neza. uducigatiye ibiki bituma utazana Nari n'akajerekani ncigatiye k'amata? mama kuko amata asigaye yapfa. Ntacyo ubwo Yapfa. Ubwo uzajya uyatuma nyine, simbizi uko. None nagiyeyo. Barata nzaza. Kugiye se chéri, kugiye? Ndaje, nzaga ndaza mu kanya. Uyu ni nyogokuru wanyu. None se Nyogokuru wanyu. Uyu mwana Ubu ntabwo uzi nyogokuru imyaka wawe. nayindi ubu ntajya None se amenya. papa aje hano ntabwo agira iwe? Aje hano yararwaye, aje kugira ngo mbanze muvuze, mwiteho nka nyogokuru wanyu nka mama wanjye, nka nyogokuru wanyu, mbanze muvuze, mwiteho, ndebe ko yakira, ariko atari mu nzu wenyine, mwana wanjye. Pa, ni ukuri numvisha arwaye pe, anakorora nk'impongo, ngaho mumwiteho. Umva wa mwana di, umva wa mwana, ariko abana bo mwawe n'agasuzuguro. Ariko ufite n'agasuzuguro. Ariko uru Ndakwirukanye. rugo, ariko uru rugo ni rwo muzanyemo. Cyihorere ahantu umukecuru. Cyihorere, uriya naramubyaye ntabwo yabyaye. Yo kucyihorera. Naramubyaye ntabwo yabyaye. Tuzijyana no mu kibazo. Amaze kuba umugabo, azagereyo gukodesha iwe. Ubu unzanye mu Aha ngaha, umva, aha ntabwo anyobora, nijye muyobora. Rata papa, ndagushyigikiye. Akira ata mwana wanjye, wowe turi kumwe, nta Urakoze kibazo. mwana wanjye, si uri Umva mwana wanjye Gisere, genda uzanire mukecuru amazi, yo amazi anywe, muzane n'umuneke abarya, kuko turi amasaha yageze kure kandi twamwakiriye. Gira vuba vuba, gira n'ingoga. Ayo, ikintu iki kimfashe. Ese we simbona arwaye? Oya, nubwo arwaye nagende, ni umusore, nagende azane ibyo kurya, azane n'amazi ubunywa, tukwakire. Unzanire amazi se. Yego nyogoko. Tukwakire, dore umwica umwanya munini. Ewe, aho kanyago. Akira amazi, akira amazi, zana mbe ngufashije. Papa, reka njye ngiye kunyara, ndaje. Banza unywa ayo mazi, abanza agere ku bihaha, abanza agere ku bihaha cyo ntubona. Yo, nari mvuye wo kanyago. Ngaho rero akira Akira. n'umuneke ubu urya. Shyira hariya ntacyo. Ngaho utamena n'akaneke. Tamena n'akaneke, maze rero uba ugerageza uba ufungura. Nanjye kujya muri douche nkarabe, usanze aribwo nkiva mu kazi. Yego. Kandi dore nari mvuye kukuzana, ariko reka manjye gukaraba, nanjye nze mba nduhutse. Banza ukarabe. Ugerageza rwose. Urugo nzaba ndeba da. Ah, ubwo najemo da. Ah, Se mukecuru, ndabona n'akaneke ukabasha ariko. Kabasha. Iyo n'uturyo uratubasha mbega. Kugira ngo mperuka kurya. Ari ntabwo ari naragushwe. Ndabona umira neza, ndabona umira pe. Ndamira. Ariko nyine nawe. Iyo umuntu afite appétit rero nta burwayi buba burimo, ukibasha kumira bikamanuka nta burwayi buba burimo. Mwana wanjye, appétit narayibuze. Nta appétit mfite maze iminsi. Mbona uri gucagagura imineke nko Mbega ahantu naje, mana yawe! Ariko narumiwe koko, ubwo burwayi wajyaho abantu bose kurwara nkawe, imineke uracira agati, ariko narumiwe koko. Ewe, nzaba ndeba iyo ndaya hano i Kigali, aho ikintu izajyamo hano i Kigali nta gitoki inyuma Ariko y'urugo. mwana wa, ugira ngo nuko azanye ahangaha nari mbuze ibyo ndya iwanjye? Ko ari we umuruta. Yewe, ndakubwiye ngo Nari mbuze ibyo rwose ndya. Bazashaka ukuntu, simbizi, ajya bishaka Ese ko numva umurimo gutungana inzu mwayitera mwese? Wa mukecuru wanyu ngo ararwaye da. Mbese nyine se ararwaye? Umuneke arahimbaguramo kabiri, nacamo gatatu. None se ahantu wabonye umukecuru, wabonye bataje bamusindagiza? Ariko mama, wabaye iki? Ariko ye. Ariko kuki wanga mukecuru? Ubu njye nta burwayi mfite, mperuka kurya. Ariko se ko mutenda kuzaturana, njyewe rero njye mpora hari igihe njyewe Ibyo urya. Njyewe hari igihe mba mpora ntuje, nkahora ntuje, ahubwo nanjye rero. Yewe mana yanjye! Akiririre. Ntacyo irya. Zana, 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 zana. Ariko iyo nda hano i Kigali ntabwo ibayo. Ariko Iyo nda hano i Kigali Urabona rwose nta muntu njyewe uyizana. simbizi. Hano turya duhaze, amazi ni ukuyagura, isabuni, uwo muneke, mbese buri kantu kose. Ntabwo wazana icyo gifu rero hano i Kigali, ngo simbizi, uzabimenyane n'uwo muhungu wawe. Ariko se ubu ngubu ararya Ngaho muvugire ngo namurwaze we na se. Mumurwaze, mumurwaze, njye simpari. Nibakwihoreye. Simpari. Kabisere mwana wanjye soya. Ibyo wowe wabivamo muri Kigali? Reka, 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 reka. Si ureba ukuntu utumye mukecuru arira? Ni uko yegetse Ariko se umuneke, mama. ni uko ahaze, uhaze wese ararira. None se ubu rimwe riri hariya? Ararira nshonje. Nawe yibyo urebe kubyibuha. Soya mu Icyerekere mukecuru. Soya mu Mukecuru, ukuri kw'Imana wihangane, buriya nanjye ni ukuri, ukuri buriya mama niko tumutunze. Ndakumva mwana. Ahubwo urabona noneho yashyizemo kubaha. Uzi ukuntu yajyaga dukora? Uzi ko njye yajyaga amfata noneho akanshurika hano hejuru y'inzu, akankubita ngo ni uko mukunda. Yewe, mama wawe ntabwo Kandi yoroshye. simpamagaye ninjye. Ntabwo yoroshye, ndakurahiye. Reka nitabe uyu muntu, ndabona Ndahitaba mwana wawe. nagusakuriza. Nanjye reka nigire. Allo? Ibibazo bite? Uru si urugo da. Uwa niwe yahinze anzana ngo anzanye iwe kundwaza, ahubwo yaje kumpuhura. Aho ibyo kundwaza byo ntabyo mbonye aho ngaho. Oh. Ngiye ku kazuba, izuba sinajya nguma mu nzu, najya nguma mu nzu se amaherezo akazaba yayo? Reka nzagire nanatahe nisubire inyuma iwanjye, nzisubirire iwanjye hasi nagashobora waharwara ukazahakirira. Reka yaje kumpugura ngo yaje kundwaza. Kara noneho nahasanga ndamukira kuko nabonye ari igisebe, igisebe. Icyuma cyanjye kirihe bahungu? Nihatire ibirayi koko se? Noneho b'abahungu banjye, Mana yanjye, nzajya amenya babijugunye hehe? Kagira Imana we. Se kuba aba bana bungereye bagasiga umukecuru hano banyegetse wagira ngo ni umusaraba nk'uwa Yesu, ubundi bakagenda, Mana yanjye, simbi cyore ngaho niko, Mana yanjye, niko reberamo kagira ruremamo, ibi ni ibiki? Ntibigeze kandi. Nita wiki? Habaye Umuntu habaye iki? Ariko ntuka, ninde wakubwiye ko uzajya usohoka ukaza kwicara hano? Ayiwe. Nakubwiye ko utazarenga aha hari Ayiwe. hariya. Narinje ku kazuba. Kagwana inkwi urandebe, wagira ngo uze kundusha gusa, nta kindi. Cishwa aha, cishwa. Mvura nkweto wanzanye. Genda. Yanzana. Urandebera, shorera ugenda mu nzu, nawe ujya kwetereka hanze ngura umuntu nk'abandi uri igiki? N'undi munsi ujye uhezwa aho mu nzu aho uguswa w'imisozi ho, sinzongere kukubona hano. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Jya uhezwa aho ngaho aho, sinzongere kubona urenga aha ho. Yazanaga kugira ate ko nari nifitiye iwanjye? Yazanaga kugira ate? Uyu muvura muhita arihe ngo asubize mu rugo? Ari hehe ngo asubize mu rugo? Yewe data we, asubize mu rugo rw'abandi. Mbega umukazana, mbega umukazana, mbega umukazana yewe se. Erega wirijisha y'ingona uratana, ariko kurira ijisho rimwe nk'abarozi, kuririsha ijisho rimwe uraroga. Ariko yewe mwa, ubwo ni wowe ko kumwe. Atenda aho ngaho witeretse wagira ngo uru ruvaze cyangwa wasimbuye mubazi mw'uru rugo, nukirirwa utemagura wagira ngo ni igisimu buri kurohamo. Ngo noneho se ngo uri kurizwa n'ikima wa murozi we? Uranaroga kuko umuntu uririsha ijisho rimwe ndamutinya. Ngo uri kurizwa n'ikizema? Ngeze aho gusa. Usa n'abarozi pe. Ubu rero papa wanjye yakuzanye muri uru rugo ngo ujye wirirwa udutsembu tumare. Niko cyakoze wenda njye reka nkubwire, sinabyivangamo, ariko uraje uhangane na mama wanjye. Mama wanjye nabizi si agafu k'imvugo rimwe, ni umugesera, araje akwereke. Ariko mwana we. Urebe ukuntu mama wanjye ameze noneho, kandi turagufatanya. Ubu nawe uri uwo kumpagarara. Gashyiga yagushyiguye ikakuzana i Kigali, izagushyigura ijya kugutura mu cyaro iyo wari uri. Rubaga impande zarakwije, usigaje izuba rimwe ngo upfe, uje kugwa muri uru rugo. Nimuhumure. Wirirwa uduhombya urya. Ewe, utandoga, uraroga we kecuru w'umurozi gusa. Ubu si iki gikombe bagwereyemo amazi niwe yanyweye? Ubu wakiroze, reka amazi Ese njye wayanywa yagera mu nda ayahawe nawe? Oya, narakijugunya wowe, narakijugunya. Banza wowe wasize nk'uburozi n'ubwo bumuga bwawe na za rubaga impande. Mbega abantu babi, mbega abantu babi! Ariko uno mwana wanjye yaragowe. Uyu. Batuma bakingura umuryango. Baba bazi ko mama wanjye agomba kubigwamo. Mama, Ndabigwamo njya hehe? Ndabigwamo njya Mwiriwe neza, mama. Ndabigwamo njya Mwiriwe. hehe ko Bimeze bite se? Bimeze bite? Kugira ngo mbigwemo. Mbwira, mbwira. Ndabigwamo njya hehe, mwana? Mama, ko witotomba, bimeze bite? Uyu mugore washatse n'umwana, ariko uyu Umugore mwana- wanjye? Ariko Umugore wanjye, mama? agiye kunyica we. Oya, humura, humura. Uyu mwana muto ni uwawe koko buriya? Umugore wanjye se ko mukunda? Si Mama, uwawe. kuko nawe rero umugore wanjye ndamukunda, nta kibazo kindi. Wamwibohaho wagira uriya mwana si uwawe. Ntabwo ari uwanjye. Ntabwo ari uwawe uriya mwana, agasuzugura, asuzugura. Aragusuzugura bigeze aha ngaha, aragusuzugura. Reka nzamwirukane, nzamwirukane. Uramenye Maze utazatuma nzareba. iwanjye kuko sinzi twakwicanira iwanjye. Oya, humura, humura, reka nze muhamagare ze mubaze. Baranyishe, baranyishe. Reka nze muhamagare ze. N'umugore Niko chéri, wawe. Chéri wanjye. Nta bya chéri je po. Ngwino, ngwino hano umbwire uko bimeze. Niki? Nguhamagaye nde? Bya chéri je. Ngwino. Uhamagaye nde? Mpamagaye, niwe mpamagaye, chéri. Ngo ngire nte? Niwe mpamagaye. Bimeze bite muri ubu? Mwica mwese, chéri je se chéri. Uraho neza, wiriwe mama, amakuru yawe? Muragushirira. None se ko mama nsanze arimo yitonganya, arimo yitonganya, bimeze Ese bite? ururimi rw'ibitutsi wumva ari gutukana ngo baragashirira iki? Eh. Ibyo bitutsi yabituka umuntu, abantu bose bahuruye, nta muntu utabizi muri iki gipangu. Ariko reka Kubera mbanze ibitutsi. Reka mbanze nkubwire. Cyakora muze mwarabyawe. Naragushatse, ntabwo washatse. Mwarabyawe. Umva mama. Mbwire, nyiramuko. Umva mama, tuza ahangaha, ni mu rugo iwanjye, nijye uruyobora. Nanjye mvuge. Uyu mugore nibyo Njyana, wamushatse. subiza iwanjye, subiza iwanjye, ndahafite. Ushaka gusubira iwawe? Uvuze ngo iki? Ngo nasubize ngo warashatse, ngo ntabwo Subiza iwanjye, nagize. ndahafite. Naragushatse. Nimba utonganya mama bigeze ahangaha. Nkwerurire none aho gukurira agashyitsi ku Wansubiza iwanjye. Ndakubwiye ngo Wansubiza iwanjye ukangira. Uragumana na nyoko cyangwa njye ngende. Ariko reka nkubwire wa mugore we. Ibintu ni bibiri. Mama ndamukunda, nawe ndagukunda. Ndakubwiye gumana na Ntabwo rero nyoko, nzasenya urongore kubera nyoko, nta kundi. kubera ko Nta wanze kundi. mama. Nta Kubera ko wanze kundi. mama. Umva se. Ariko Umva rero. umva namwe sinasakuzanya namwe. Nkura muri izi nkuba. Gumana na nyoko cyangwa se Uretse mama, umva mama, umva mama, tuza, ngiye kugikemura. Oya, Ngiye kugikemura icyo muri uru rugo, ngiye kugikemura. Ushobora kundeka Tuza. nanjyana ndi. Njyewe ngiye kugikemura Oroha. nk'umwana wawe. Nyakwa wawe yandijije, mana ya marira. Umva mama, umva nkubwire. Amarira ya Amarira warize, ihangane. Amarira yandijije. Ihangane, utuze. Aya marira. Utuze, ngiye kugikemura muri uru rugo, ngiye kugikwishyura ngikemure, kandi nzagikemura ntuje, nzagikemura ntuje. Wihangane, ihangane mama, ihangane, ihangane, utuze, ngiye kugikemura, ngikurikirane, menye iby'uyu mugore nawe icyo mukora. Uriya muvuna muheto wawe atinyuka. Oya, kuko humura. ni uburozi. Humura. Atinyuka. Humura, nta burozi Uburozi. yagufatanye. Uriya Nta nubwo muvuna yigeze muheto akubona. wita uwawe utari uwawe. Oya, humura, humura, genda, ngiye kugikemura, kandi agikemura nk'umuntu w'umugabo, agikemura nk'umuntu w'umugabo. Ibyo muri uru rugo nijye ubizi, ndaje ngikemure mama. Ndakumva, mwana wawe. Humura mubyeyi wanjye, ndaje mbikurikirane icyumweru kimwe gusa, ndamara icyumweru kimwe maze kumenya ibyo muri uru rugo uko bimeze. Icyumweru baraba Kandi bamaze ndabikurikirana. kumpitana, mwana wanjye, umugore. Humura, ntacyo azagutwara, ntacyo azagutwara, nanjye ndahari. Humura, ndaje mbikurikirane icyumweru kimwe gusa, nicyo nguhaye. Umukazana. Nicyo nguhaye, nicyo nguhaye. Igisebe. Oya we, tuza, icyumweru kimwe ndaba mbikurikiranye.